Red Blue JD. Yego, reka mbanze nkubwira gakuru kamwe niba waranakumviseho wihangane. Hambere habaho imbeba yitwaga Cassandra, yari imbeba y'akanyasito yahoraga yiyemera ku tundi dutipe tw'utubeba ngo ntakayijya hejuru. Abaturanyi bayo bahoraga bayibwira bati Cassandra habaho kwiyemera ntawamenye iby'ejo. Red Blue JD. Mu rusisiro bari barahozwa abandi bakobwa b'imbeba, intero yari Cassandra. Burya ngo nyiri ibyago imbwa ziramwonera, ntabwo byatinze Cassandra afatwa mu mutego nk'uko bisanzwe ku mbeba. Ku bw'amahirwe make yayo akabono kajya mu kirere, maze imbeba z'insoresore si ukuyihimurira aho ziyisimbura, naho amasaha 12 ziyikorera bya bindi. Uciye aho wese atese na Cassandra nawe byamubaho. Burya ibihe biha ibindi, kandi ngo biba byiza kubagarira yose kuko butazirizera n'irizarumba. Red Blue JD. Red Blue JD. Red Blue JD.